Nabonye pasteri ahagarariye pasteri binyibutsa pa yazanye papa papa zana padri padri zana penitensi mu kurusongo pariki mu pate ko ta chipata muri ba presira na ba piraja na ba patricia ni bayambara ubwo rumara para porisa ti pari kuzane peri mini ko televizor tige muri pari cyo kwa prokureri kandi ugenda muri prandagari ndageza ese kwa prokureri ati nini cyo premier ministre ni presida poro nawo Ukurero Christian uzamusigasira sinzire nasi itara musangane no musese uje musuhuza n'uja gusiga uje mubaza isura jambo igibawe dore no mukobwa mwiza amata komeza bashinkanda bwa cyakambara ubukombe nta byinshi twavuze icyo nari nicaye umukobwa yaje kunzimana ndamubwira nti banze umbwirire muco maze hano nikangaga ndi mukabari ariko naje gusobanukirwa nibuka ko ndi umumwe ntari umusinzi ariko ndabashimira mbabwira nti aba bana beza b'impanga ziharaza imicyo ibituza byiza by'iminihira ngire ngo Christian yokotse umutara w'inka acyama ubuganza bwose agera mu Bwanacyambwe arakomeza agira induga baramuzimana aca mu butansinda bwa kigoma na muyange arakomeza mu bwana mukari ageze no mu bujyambirire ubwo inyanza sinahatarutse aho yasomye ayera yayandi ahora ku ruhimbi ubwo tugeze aha ngaha twazimaniwe biraturenga mubanze mubambera amashyi ayo ngayo ndabona agerwa ku yandi muyongere impamvu rero ngarutse dore n'umukobwa mwiza amata akomeza bashinkanda bwa cyakambara ubukombe nta byinshi twavuze icyazana inyati zigera mu zacya amatari zokotse mu bicu uri mbishya ku mutima zigatera imbere biri ku mubiri ku buryo n'umutindi utarazigeze aramusa zitunze bamutura umugeni impamvu y'uyu mwiza reka mbabwire ni babyeyi murakabyara ubyaje imbyeyi murakabyuka usanga Imana iri ku muryango nta bindi twabitura kuko muduhaye muco mwiza ikindi kandi mukobwa mwiza inzaratsi z'amasengesho turazemera uzimukaceka rwose uzimukaceke igihe ujye umusuhuza ugira uti gira abana shyaka ry'imanzi nawe akwikirize ngo ubaheke mu kibwamanzi uti mwiza utatse n'umuzera mutima utuje ugira urugwiro reka guhobera mu rukundo maze wumvishyize gishize ubundi ushyire ikiziza mwiza utatse n'umuzera nasanze ari wumbereye ndagira ngo ujye untegera urugori unyambarire impumbya andebye urugamba umpe impondo ntabarutse reka mbabwire ni ibyanjye byari ibyo ikindi mugende namwe mwipondere mwihereze twe tuzabagira inama gusa